Ngizwisise noni. Bakunzwa radio Maria Rwanda kongi kubaramutsa Yesu Kristo akuzwe. Akanika akanya kahariwe kuvuga ku buzima bw'abatagatifu zizihimbaza buri munsi. None turi tariki ya 7 Gashyantare. Turahimbaza umuhire Eugenia Smith umubikira. Turahimbaza mutatifu Musa umwepiskopi. Turahimbaza mutatifu Egide Maria wa mutatifu Yozefu. Ni kuri aba batatu tugiye kuganiraho muri kumwe na Padre Valence Twagiramungu. Tuvuge ku mateka y'umuhire Eugenia Smith. Eugenia Smith yavukiye irire mu gihugu cy'Ubufaransa ku itariki ya 25 Werurwe mwaka w'1825. Azwi cyane ku izina yafashe amaze kw'Imana ariyo Marie de la Providence. Mu myaka 1854 kugeza mwaka 1856 yashinze umuryango wa Imana witangira mbere na mbere kwita kuri roho zo mu purgatori. Ugiziatiste zame di purgatoire maze bagasenga basaba koroherezwa no kubohorwa kwizoroho zibabaye cyane kandi bakigisha na gadisimu. Uwo muryango wagize ingorane zikomeye mu ntangiriro zawo kugeza igihe uhereye uburenganzira na Roma. Eugenia Smith yeretse abihaye Imana be ko bagomba kwihatira imirimo yose yatuma haboneka ibisubizo ku byo abatagira kirengera bakeneye. Maze uwo muryango uba n'umuhuza w'abakire n'abakene. Uwo muryango wakwiriye hirya no hino ku buryo wageze no mu Bushinwa ku itariki ya 4 Kanama mwaka 1867. Mama Maria de la Providence ariwe Eugenia Smith yitabye Imana ari i Paris ku itariki ya 7 Gashyantare mwaka 1871 afite imyaka 46 ashyirwa mu rwego rw'abahire na Papa Pio wa 12 mwaka 1957. Uyu munsi kandi turahimbaza na mutatifu Musa. Musa ni umwarabu ukomoka mu gihugu cya Misiri. Yaje kujya kwibera wenyine mu butayu bwa Sinai abayo yitagatifuza. Nyuma yaje gutorerwa kuba umwepiskopi w'abakristo bari bacitse ku icumu ry'abayisilamu ndetse ahindura benshi mu bayisilamu b'abakristo. Musa yitabye Imana mu mwaka wa 1389. Turahimbaza mutatu Egide Maria wa mutatu Yozefu. Ubundi yitwaga Francisco Antoni Postillo iri azarifata ageze mu bihaye Imana. Yavutse ku itariki ya 16 Gushyingo mwaka 1929 mu gihugu cy'Ubutaliyani. Yapfushije papa we afite imyaka 18 bituma akora imirimo inanije ngo babone ibibatunga mu rugo. Ageze ku myaka 24 yagiye kwiha Imana aho yahawe umurimo uciritse wo gukora ku rugi abariho yitagatifuriza cyane cyane yakira abamukeneye n'abashyitsi babagenderaga. Yiberagaho kandi mu isengesho rihoraho no kugira inama abaje bose bamugana. Yitabye Imana tariki ya 7 Gashyantare mwaka 1812 Naples. Egide Maria wa mutatifu Yozefu yanditswe mu gitabo cy'abatagatifu na Papa mutatifu Yohani Paulo wa kabiri ku ya 2 Kamena mwaka 1996. Icyo gihe Papa Yohani Paulo wa kabiri yagize ati, tugomba guhora tumwibuka kandi tumwiyambaza turebera ku rugero yadusigiye ngo dushobore natwe kubaho ivanjiri y'abahire.
uyu munsi kiliziya iraduha kandi guhimbaza mutatifu Sarikisi. Mu ntangiriro ya kiliziya abakristo baratotejwe cyane, benshi baricwa bazira ko yemera Yesu Kristo ko ari abakristo. Umwami Konstantini amaze kwima ingoma yaciye iteka ko abakristo bagomba kugira ubwigenge, yunamura icumu maze ategeka ko abakristo bagira ubwisanzure nyakuri. Icyo gihe hari abasirikare benshi bahindutse baba abakristo. Muri abo harimo Sarikisi cyangwa Sarikisiyo duhimbaza none, aho ahindukiye abaye umukristo abawe koko. Umukristo utaruma ntahuye, umukristo atinya kugaragaza ukwemera kwe, agahamya buri gihe Yesu Kristo mu bo babana. Kubera ubutwari bwe, abakuru be bahise bamutora bamugira umukuru w'ingabo. Sarikisi yari umusirikare mukuru w'Ubunomani wategekaga ingabo muri Kapadusiya. Mu gihe yabaga atari ku kazi ari mu kiruhuko, icyo gihe akimaraga asenya ingoro z'abapagani. Ibyo yabikoraga kubera ishyaka yari afitiye ubukristo, bigatuma atihanganira abakorera ibigirwamana n'ingoro zabyo. Hazazereye igihe cy'umwami Yuliyani umuhakanyi washakaga kugarura ibyo gusenga ibigirwamana bya kera. Sarikisi ntiyishimiye uwo mwami maze yumva adashaka kumukorera, bikubitira ko yari abujijwe kongera gusenya ingoro z'abapagani zari muri Kapadosiya, koloni y'Abarumani. Nibwo Sarikisi n'umuhungu we Maritirosi nawe wari umusirikare biyemeje guhunga igihugu bakajya mu gihugu cya Rumeniya. Babaye muri icyo gihugu mu gihe cy'amezi aringaniye, dore ko nta naho icyo gihugu cyari kibogamiye. Ariko umunsi icyo gihugu cyifatanije na Yuliyani umuhakanyi bakagirana amasezerano, kandi Yuliyani yarimo arwana n'abaperisi, umubyeyi n'umwana Sarikisi na Maridorosi binjiye mu ngabo z'abaperisi. Sarikisi agaragaje cyane ubuhanga n'ubutwari ku rugamba, bituma umwami w'abaperisi amwizera cyane maze yiyemeza kumugira umukuru w'umutwe w'ingabo. Mbere ya byose ariko, byari ngombwa ko we n'umuhungu we babanza kwemera kwinjira mu idini rya Zarathustra, ari ryo ryari idini ry'abaperisi muri icyo gihe. Ibyo barabyanze bakomera ku Kristo bwabo. Ubwo bahise babajyana mu ngoro ku ngufu. Bagezeyo batangira kumenagura amashusho y'ibigirwamana yari muri iyo ngoro. Amamaji n'abahereza bitambo ba Zarathustra baza bihuta, maze intambara y'amaraso iratangira. Maridirosi aricwa, Sarikisi we yashoboye kurokoka iyo ntambara, ariko umunsi ukurikiyeho acirwa urubanza rwo gupfa maze acibwa umutwe. Sarikisi n'umuhungu we Maridirosi bahuye Imana mu mwaka wa 332, bakaba bubaho cyane mu gihugu cya Rumeniya. Dusabe. Mana ishobora byose ugahora witeka, mwikuza ugororera abatatifu, utugaragariza bundi bushya ibimenyetso by'urukundo rwawe, turakwinginze. Ugira impuhwe maze uduhe kugenza nk'umwana wawe w'ikinege tudacogora, tubifashijwemo n'amasengesho y'abatatifu, kandi tubikomejwemo n'urugero rwiza n'urugero baduhaye. Ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Nanjye nifuriza umunsi mwiza abahimbaza abatatifu Eugenia Smith, Musa, Sarikisi, Egidi cyangwa Jiri wa Maria wa mutatifu Yozefu. Namwe mwese inshuti z'Imana kandi bana babikira Maria mugi munsi mwiza. Twese twitwaze intwaro z'Imana. Paro mutatifu nutubwira izo ntwari zarizo. Paro mutatifu agira ati, asigaye rero nimugire ubutwari muri Nyagasani, mugire imbaraga ze zibashoboza byose. Nimwambare intwaro zikomoka ku Mana kugira ngo mubashe guhangara imitego ya Sekibi. Erega abanzi turwana saba abantu, ahubwo n'ibikomangoma n'ibihanganye n'abagenga b'isi y'umwijima n'izindi roho mbi zo mu kirere. Nuko rero nimitwaze intwaro z'Imana kugira ngo muzashobore gukomera ku munsi mubi, muzatsinde mudacogoye. Ngaho rero nimuhagare igitwari ukuri mu kugire nk'umukandara mukenyeje,
ubutungane mu bwambare nk'ikoti ry'icyuma. Umwete wo kogeza inkuru nziza y'amahoro ubabere nk'inkweto mu birenge. Ariko cyane cyane muhana ukwemera kubabere nk'ingabo izazima imyambi igurumana ya nyakibi. Nimwakire ingofero y'umukiro n'inkota muhawe na Roho ariyo jambo ry'Imana. Igihe cyose muhore musenga kandi mwambaza ku buryo bwose mubwirijwe na Roho. Mubyitondere kandi musabire ubutitsa abatagatifujwe bose. Ibaruwa ya Pawulo mutatu yandikiye Abanyefezi umutwe wa gatandatu umurongo wa cumi kugeza ku murongo wa cumi n'umunani. Padri Valens Twagiramungu wifuriza ineza n'amahoro bikomoka ku Mana umubyeyi wacu. Umubyeyi Mariya nyina wa Jambo yumva isengesho ryanyu aho murivugiye hose. Mwamikazi wa Kibeho udusabire. Ikiganiro mutagatifu twizihiza none ikiganiro mugezweho na Radio Maria Rwanda.